Nimwegere hino rero tubahe amakuru aciye mu mucyo kandi yizewe kandi aziye ku gihe. Aya makuru atangajwe uyu munsi yuko aha hantu hagiye gushyirwa muri site yo kubakwa. Ziriya nzu mubona imbere yacu ziri mu miturire. Murabona ko ari karitsiye nziza iri mu miturire, ariko ikibanza tugiye kubaha kiri impande yaho cyo kiri mu buhinzi, cyo kiri mu buhinzi, ubyumve neza. Na ziriya zahoze ziri mu buhinzi, ariko abantu bari kugenda gukora ama mutation bari kubashyira mu miturire nk'ibisanzwe, kuko aha hantu hagenewe guturwa. Ni ahantu heza rero, turi muri karitsiye nziza. Hano bahita Nyabikenke, mubazi mu Kabuga. Murabona rero abakire benshi bari kuza kuhakora ibikorwa byabo. Murabona ko ibi bikorwa ari bishyashya rwose. Aha ni ku muhanda turi, imbere aho ngaho ni ku muhanda. Noneho murabona ko aha hantu bagiye kuhashyira sitasiyo. Hano imbere gatoya akaba ari muri wa muhanda perezida yatwemereye kuzawukoresha. Mwo kubishyira mu nzagihe kirekire, mwebwe mubyumve gutyo ko ari umuhanda uri bwihutirwe gukorwa, kuko n'ubu ngubu bahora bicara baza kuwupima, bapima, bapima. Rero reka tubahe ikibanza kiri hafi aho ngaho kandi mubona ko kiri muri karitsiye nziza, gihagaze miliyoni 8. Icyo kibanza rero kikaba gifite ubuso 854. Muracyumva? Reka tukibereke. Icyo kibanza rero ni iki ngiki mubona twatunzeho kamera. Murabona umuhanda nguyu, umuhanda nguyu. Dore kirava aha ngaha mpagaze kikagenda kikagarukira ahantu uriya muntu ahagaze. Muri kumubona uriya muntu ahantu ahagaze? Icyo kibanza rero murabona ahantu giteretse, murabona ahantu giteretse ni hahandi twari turi kubereka n'ubundi. Ni ahantu heza hari guturwa, ahantu hari gukatwamo ibibanza. Ubu ibi byose ni ibibanza bigiye birimo. Ubwo rero murabona ko ari ahantu heza rwose, murabona ko batuye neza, ni ahantu batuye neza. Dore kiragenda kikagarukira hariya ahagaze, hariya hepfo, hepfo kure. Ni ahantu hanini cyane ushobora kuza ukigurira ibintu bikagenda neza cyane kuri miliyoni 8, hano ni mu Kabuga i Bumbogo hejuru. Murakoze rero, turabashimiye kandi mujye mwibuka gukora share na subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi, nimba ukunda imari tugenda tubazanira. Murakoze, turabashimiye.